wakiriye ubwihisho, uba wihishiye muri Kristo Yesu. Rero kuko uba wihishiye muri Kristo Yesu akurinda ibitero byose by'umwanzi byakwituragaho uko byishakiye. Kandi iyo wamaze kwakira Yesu Kristo, inyungu zirimo ni uguhabwa ibyiringiro by'ejo hazaza. Nk'uko natangiye mbabwira ko mu myaka 16 nabonaga ubuzima bwanjye nta cyerekezo, nabonaga umuryango wanjye nta cyerekezo, nihebye mbese mbona nta buzima buhari imbere yanjye. Ariko maze kwakira Yesu Kristo, ubuzima bwanjye arabusobanura, ubuzima bw'umuryango wanjye arabusobanura. Rero iyo wamaze kwakira Yesu Kristo, aguhereza ibyiringiro by'ejo hazaza. Ni ukuvuga iyo nsomye ijambo, yes, haleluya, Yesu ashimwe cyane bene data. Nongeye kubaha ikaze kuri uyu mwanya n'ubundi Imana ibaduha kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ni umwanya mwiza rero w'igiciro mu buzima bwacu twebwe abakristo abemera Imana. Rero niyo mpamvu tutabifata nk'ibisanzwe, ahubwo tubifata nk'iby'agaciro kuba twabonye umwanya wo kuvuga ijambo ry'Imana. Rero tudatinze, reka tuvuge ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima. Ariko uyu munsi araza kubamo impinduka, nago ndibuze nibanda cyane kubibwiriza, ahubwo ndavuga cyane cyane ku buhamya. Rero reka mbere ko dutangira dusenge, twiragize Imana kugira ngo Imana ikomeze ibane natwe. Reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu Kristo, ndagushimye kubw'uyu mwanya mwiza wongeye kuduha, kubw'uyu munsi mwiza waturemeye kugira ngo tuwunezererwemo, tuwishimiremo. Rero turakunezerewe cyane nk'uko natwe watunezerewe. Ukomeze kubana natwe mu mwanya w'ijambo ryawe washyize ku mutima, kandi n'abagiye kumva ijambo ryawe aho bari hose ku isi yose, ijambo ryawe rikomeze kurinda rigira ingaruka nziza ku buzima bwabo. Urakoze rero, ni mu izina rya Yesu Kristo senze nizeye, amen. Nongeye kubaha ikaze rero ku ijambo ry'Imana tugiye kureba. Turasoma ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi ya 66 n'umurongo waho wa 16. Nababwiye ko uno munsi tuza kwibanda ku gice cy'ubuhamya cyane cyane, kuko muri no minsi Satani yimye abantu kuvuga ubuhamya bw'iby'Imana yakoze mu buzima bwabo. Abantu basigaye batinya kuvuga iby'Imana yakoze ku buzima bwabo, kugira ngo abantu batabaseka, ngo abantu batumva ko biraririye, batumva ko mbese Satani yabashyize muri urwo rujijo. Kandi burya ubuhamya ni bwiza, kandi ubuhamya bufasha bagenzi bawe. Hari igihe umuntu yumva aho Imana yagukuye, nawe ugasanga aho wari uri niho ari, akatagira ibyiringiro yuko nawe isaha n'isaha Imana yahamukura. Rero niyo mpamvu uyu munsi tuza kureba ku buhamya cyane. Rero reka dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi ya 66 n'umurongo waho wa 16. Haravuga ngo, mwabubaha Imana mwese mwe, nimuze mutege amatwi mwumve, batekerereze ibyo yankoreye. Haleluya. Nimuze mutege amatwi mwese, mbatekerereze iby'Imana yankoreye. Rero nago wavuga iby'Imana yagukoreye wirengagije kuvuga kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe. Rero hari ibyiza byo kwakira umwami wacu Yesu Kristo mu buzima bwacu. Ni ukuvuga, iyo wakiriye umwami Yesu Kristo mu buzima bwawe, nicyo gihe uba utangiye kugira ubuhamya. Ntabwo ubuhamya aba ari ubuhamya bwawe bw'ubuzima bwawe, ahubwo aba ari ubuhamya iby'Imana iri gukora mu buzima bwawe. Rero hari ibyiza byo kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe. Rero iko navuze ubuhamya, ntabwo ubuhamya ari ubwanjye, ari ubw'ubuzima bwanjye, ahubwo ni ubuhamya bw'iby'Imana ikomeza kugenda ikora mu buzima bwacu iyo twakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwacu.
ijambo ry'Imana mu Bikorino ba kabiri igice cya 5 umurongo wa 17 baravuga ngo erega iyo umuntu ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, byose bikaba bihindutse bishya. Ni ukuvuga rero igihe cyose utari wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe, uba ukiri mu bya kera, uba ukigendera mu bya kera, uba ukiyoborwa na kamere, uba ukiyoborwa n'umujinya, uba ukiyoborwa n'urwangano, uba ukiyoborwa na bya bindi byose kamere ikoresha. Ariko iyo uri muri Kristo Yesu uhinduka icyaremwe gishya. Ni inyungu nziza tubona iyo tumaze kwakira umwami wacu Yesu Kristo mu buzima bwacu kugira ngo abuyobore, kugira ngo abugenge. Iyi nyungu ya mbere nuko duhinduka icyaremwe gishya, kandi ikindi nuko ibya kera biba bikuweho haje ibishya. Rero iyo uri muri Kristo ibintu byose birahinduka, n'ubuhamya bugahinduka. Nabwiye ko turi mu gice cy'ubuhamya. Tugiye kureba ibintu bitatu bigize ubuhamya ngiye kuvuga, tugiye kuganiraho muri uyu mwanya. Ibintu bitatu rero, icya mbere tuza kurebaho, turareba uko nari ndi mbere yo kwakira Yesu Kristo, uko nari mbayeho, uko nari meze mbere yuko nakira Yesu Kristo. Hanyuma ikindi tuza kureba, turareba ibyahindutse nyuma yo kwakira Yesu Kristo. Hanyuma ikindi kiraza kireba ibyiza byo kwakira Yesu Kristo mu buzima bwa buri wese. Ni byiza rero ibyo ngibyo byose mbyo tugiye kurebaho. Rero dutangiye twihuse, turareba uko nari ndi mbere yuko nakira Yesu Kristo. Mbere yuko nakira Yesu Kristo, nuko icya mbere navukiye mu muryango wa Gikristo. Mvuka nasanze ababyeyi banjye ari abakristo, basengera mu idini ya Katolika. Nanjye nakomeje kujya njyana nabo, nkasengerayo, nsengera mu idini ya Katolika, nyikuriramo, nkakurikiza imigenzo ya Kiliziya Gatolika, nkayikora yose. Rero niko nari mbayeho. Noneho nyuma mu mwaka w'ibihumbi 2009 nibwo nsa nkaho nakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwanjye. Muri 2009 nibwo nari mfite imyaka 16, urumva nari maze gusobanukirwa, maze kumenya, kandi numva mfite inyota yo kumenya Yesu Kristo byimbitse. Rero icyo gihe nibwo nafashe umwanzuro, ariko bitewe n'umuvandimwe wanjye cyangwa inshuti yanjye yandaritse mu itorero ry'umwuka cyangwa itorero ry'abapantekoti. Arandarika, turajyana, ngezeyo mbona ni byiza, ndishima, ndanyurwa. Kuva uwo mwanya rero mpita mfatira aho ngaho icyemezo cyo kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwanjye. Mfata n'icyemezo cyo kubatizwa mu mazi menshi. Ariko uyu mugenzi wanjye wanjyanye, twari inshuti, akajya asengera muri iryo torero, nanjye nkajya nkomeza njya ku itorero, ku kiliziya aho ababyeyi basengera. Numva nta nicyo bivuze, mbona nabo abantu basengera aho hantu, numva nta nicyo bandushije, numva ntacyo bivuze. Ariko nyuma ngezeyo naje gusanga koko nari nkwiriye kuba aho hantu, wari umwanya wanjye. Uwo mwanya nagiyemo nasanze wari uwanjye, kugira ngo menye Kristo mu buryo bwimbitse kandi mbatizwe no mu mazi menshi. Narabatijwe ku gahanga, ariko nagezeho ndabatizwa mu mazi menshi, kuko ari ikimenyetso Kristo yaduhaye tugomba gukurikiza, kuko ubwe nawe yabatijwe mu mazi menshi. Rero uwo mugenzi wanjye nubwo atakiri kuri nosi, ariko njya bitekereza, nkabyibuka uburyo yandarikaga, nkagumya munanira, ariko isaha igeze birakunda, turajyana. Rero Imana imuhiruka udashira, yavuye muri uyu mubiri, ariko yakoze igikorwa gikomeye cyane. Yashyikirije Yesu Kristo, kandi ndacyari nanjye umuhamya, kandi nanjye ndakomeje kugira ngo ngeze abandi bantu benshi kuri Kristo. Hanyuma rero ikindi, hari ibintu byahindutse rero
nyuma y'uko nakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwanjye. Hari ibintu byahindutse, byarahindutse cyane. Ni ukuvuga byarahindutse cyane mu buzima bwanjye, kubera ko nakiriye Yesu Kristo mpita nakira imbabazi z'Imana. Nakiriye imbabazi z'Imana. Iyo wakiriye Yesu Kristo, ikintu cya mbere gihinduka mu buzima bwawe nuko wumva ufite amahoro mu mutima, wumva unezerewe, ukumva urabohotse. Nakiriye imbabazi z'Imana, nakiriye kubabarirwa ibyaha. Yesu yampaye ubuzima bushya. Maze kumwakira, Yesu yampaye ubuzima bushya. Ubuzima nagenderagamo bwo kwigenga, ubuzima nagenderagamo bwo gukora ibyo nishakiye burahagarara. Yesu rero mu buzima bushya anyambura ibyaha byanjye. Ni ukuvuga rero igihe cyose wakiriye Yesu Kristo, iyo niyo mpinduka ya mbere iba, nuko Kristo akwambura ibyaha byawe, akakubabarira akakugirira neza. Rero ijambo ry'Imana niryo ritubwira muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 14 avuga ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana, ngo abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Ni ukuvuga ukimara kwakira Yesu Kristo, nyimara kwakira Yesu Kristo, nese niyumvamo ko ndi umwana w'Imana, nese niyumvamo amahoro, kubera ko iyo umuntu wese yakiriye Yesu Kristo, iyo umuntu wese yizeye izina rya Yesu Kristo, ahinduka umwana w'Imana, amuha ubushobozi bwo kuba umwana w'Imana. Kuva icyo gihe rero mfata icyemezo gikomeye cyane kurenza ibindi byemezo nafashe mu buzima cyo kwakira Yesu Kristo. Nahindutse umwana w'Imana, nahindutse umwe mu muryango w'Imana. Rero uwo muryango ntago hajyamo abantu babyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umugore n'umugabo, ahubwo hajyamo abantu babyawe n'Imana, aribo babandi babicyaremwe gishya, babandi ibya kera biba byagiye hakaza ibishya. Rero maze kwakira umwami Yesu Kristo, natangiye kubona umutuzo n'amahoro mu mutima wanjye. Kubera iki nabonye amahoro n'umutuzo mu mutima wanjye? Ni ukuvuga ngo icyo gihe nari muto, ariko ubuzima bwanjye bwari bwuzuye impungenge. Nubwo nari mutoya mu myaka 16, ubuzima bwanjye bwari bwuzuye impungenge, nibaza uko bizaba ejo, nibaza ubuzima nzabamo, nibaza mbese ibintu byinshi. Rero maze kwakira Yesu Kristo, yashyize ubuzima bwanjye ku murongo, impungenge nari mfite azikuraho. Ariko Yesu yampaye amahoro adashira muri icyo gihe. Icyo gihe nari mfite impungenge, numvishe mfite amahoro adasanzwe, sinongera kumva mfite ubwoba bw'ubuzima, sinongera kumva mfite impungenge z'uko nzabaho, sinongera kumva mfite impungenge z'uko nziga, sinongera kumva mfite impungenge z'ubuzima ndimo, ahubwo numva mfite amahoro, kandi amahoro adashira. Rero ibi ngibi iyo mbitekereje, nibuka neza ijambo umwami Yesu yavuze. Yaravuze muri Yohana 14:27 aravuga ngo mbasigiye amahoro, amahoro yanjye niyo mbahaye, simbahaye nk'uko ab'isi bayatanga. Nimugahagarika imitima kandi nimukagire ubwoba. Ni ukuvuga iri jambo iyo ndisomye mpita nibuka igihe nari ndimo cy'ubwoba, nibaza ubuzima uko bugomba kubaho, nibaza uko ngomba kubaho, nibaza uko ngomba kuziga. Cyane cyane umuntu ugeze muri iyo myaka aba ahangayikishijwe no kwiga, iby'ubundi buzima ntabwo babireba, kandi nanone akaba areba kondisiyo y'ubuzima abayemo mu rugo akabona bigoranye. Rero nkibaza ubuzima mbayemo, nkibaza uburyo nziga, nkabona birananiye, nkagira ubwoba. Ariko maze kwakira umwami Yesu Kristo, byose byararangiye, yamaye amahoro, kandi amahoro menshi, amahoro adashira. Rero niyo mpamvu narekeye guhagarika umutima igihe cyose, ahubwo mora nizeye umwami wacu Yesu Kristo ko azanshoboza.
rero mu kwakira Yesu Kristo mu buzima bwanjye ntabwo byagize ingaruka nziza kuri njyewe gusa, ahubwo byagize ingaruka nziza no ku muryango wanjye ndetse n'abaturanyi bagize umugisha. Abo bantu bose bagize umugisha, ari umuryango wanjye wagize umugisha, ari n'abaturanyi banjye bagize umugisha. Gute umuryango wanjye wagize umugisha? Ni ukuvuga ngo nagezemo ari njye wakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwanjye. Ni ukuvuga ngo nabaye umuhuza w'abanyamuryango. Mu rugo habonetse amahoro, kuko habonetse umuntu usenga, haboneka ikibazo ugasanga ni njyewe utangiye kujya imbere kugikemura, kuko bizeye ko ndi umukristo, bizeye ko ndi bugikemure neza. Rero umuryango wanjye nawe ugira umugisha, abaturanyi nabo bagira umugisha, kuko batangiye kubona imbuto zanjye nziza, batangiye kubona nahindutse, batangiye kubona ndi umwana mwiza, ku buryo nabo bangiriye icyizere, bakajya banuma, bakumva ko ari njye bakwiye gutuma, bakumva ko ari njye mwana mwiza. Mbese ngira igikundiro cyane bitewe n'uko nakiriye Yesu Kristo umwami n'umukiza w'ubuzima bwanjye. Rero impinduka zanjye zatangiye kugaragara rwose mu muryango, ziragaragara cyane, si mu muryango gusa, ahubwo noneho birarenga bigera no mu buyobozi bw'itorero aho nakirijwe, nabo batangira kubona ubuhamya bwiza kuri njyewe, ntangira kugira igikundiro ku bayobozi, mbese Imana itangira kunegurira inzira, itangira kugenda incira inzira, kuko nakiriye umwami Yesu Kristo mu buzima bwanjye. Rero mu muryango wanjye habonetse ubumwe, haboneka urukundo, abavandimwe barongera barakundana, umuhuza wabo hagati yabo muri bo barakundana, barumvikana, inshuti ziraboneka, batangira kumfata nk'umuntu w'inyangamugayo ndetse w'icyitegererezo mu muryango wanjye. Bivuye hehe? Bivuye ku kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwanjye. Icyo gihe rero, icyo ni ikintu cyabaye ikintu gikomeye cyane, kugirirwa icyizere n'umuryango ndetse n'abaturanyi ndetse n'itorero ryatangiye kungirira icyizere. Niho rero iyo nsomye iri jambo n'uburyo muri Matayo ibice 5 umurongo wa 16, nibwo mbyumva cyane, nkabiha n'agaciro cyane, ko harambwira ngo mumenyeshe abantu umucyo wanyu, kugira ngo barebe imirimo yanyu myiza, bahimbaze So uri mu ijuru. Ni ukuvuga imirimo myiza natangiye kugenda nkora, kwitwara neza, kubana neza na bagenzi banjye, ibyo ngibyo byabaye umucyo ubamurikira. Uwo mucyo rero utangira kugenda ugaragaza imirimo, noneho abantu batangira kugenda bankurikira, kugeza ubwo abantu benshi bankurikiye bavuga ngo batangira kumimba amazina, batangira kumimba pasiteri, batangira kumimba amazina agiye akomeye, kugeza ubwo bagiye bankurikira, bamwe bakaza gusengeraho sengera. Urumva rero ko Imana yagiye ikora ikintu gikomeye cyane. Ari wo muryango wanjye, bamwe barahinduye bava mu idini ya Gatolika baza aho nsengera, nubwo abandi batari baza, ariko ndabizi neza ko Imana izakora. Abaturanyi banjye nabo barakijijwe, baraje, abenshi baraza rwose, baza kubera babona ubuhamya bwanjye bwiza, babona nta kibazo dufitanye, babona ko Kristo ari muri njyewe. Buriya rero igihe cyose umucyo w'Imana iyo uri muri weho, abantu barawubona, urabamurikira, kandi igihe ubamurikiye, iyo bagukurikiye babona wa mucyo, ukabashyikiriza aho ugomba kubashyikiriza. Rero abaturanyi baraje, barankurikiye, baje kureba ahantu nahindukiye, ababyeyi baraje, abavandimwe baraje. Urumva rero hari ikintu gikomeye cyane cyabaye mu muryango wanjye ubwo nakiraga Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwanjye. Rero hari amahirwe n'igikundiro cy'Imana ku buzima bwanjye. Nyimara kwakira umwami Yesu mu buzima bwanjye, natangiye kubona amahirwe, nangira kubona igikundiro, nangira kugira ubwiza mu buzima bwanjye. Abantu barankunda pe, abantu barankunda, mbona ko nanjye bankunze. Rero iki gihe nagize ubwiza, si abantu gusa bankunze, ahubwo n'Imana yarankunze, kugeza ubwo itangira kugenda inyubakira inzira, inshyiriraho inzira, kubera ubuntu bwayo. Si uko nabaye mwiza cyane, ahubwo kunshyiraho inzira ni ubuntu bwayo, ni ubuntu yangiriye inshyiriraho iyo nzira,
kugeza ubwo ubuyobozi bw'itorero nenakirijwemo banyohereje kwiga Bibiliya mu gihugu cya Kenya kugira ngo nkomeze menye Kristo byimbitse, menye uburebure bwe, menye ubugari bwe, menye urukundo rwe, mumenye cyane. Bara rero kubera cya gikundiro, kubera ubuntu bw'Imana, kubera amahirwe, kubera umugisha waje mu buzima bwanjye ko nakiriye Yesu Kristo, icyangiro cyagiye, Imana ica inzira, ubuyobozi bw'itorero bunyohereza kwiga ijambo ry'Imana mu gihugu cya Kenya. Urumva rero ibyo ntabwo byari gushoboka kujya kwiga muri icyo gihugu cya Kenya igihe nari nyiri hanze hariya nagira mu nzu y'Imana nasenga nkora ibyo nishakiye nigenga. Ariko nyimara gukizwa, Imana atangiye guca izo nzira zose, n'igikundiro cy'Imana kiraboneka kandi no mu bantu kirahagaragara. Aho rero nahakuye ubumenyi bwinshi mu ijambo ry'Imana, mu kujya kwiga Bibiliya cyangwa kujya kwiga ijambo ry'Imana byatumye ngira ubumenyi bwinshi cyane ku bijyanye n'ijambo ry'Imana, bituma nsobanukirwa neza Kristo uwo ari we, bituma nsobanukirwa neza urukundo rw'Imana icyo ari cyo. Rero icyo kintu cyaramfashije, kandi si icyo gusa, nakomeje kugenda nkura no gukomera mu kwizera. Uko nakomeje kwiga ijambo ry'Imana, uko nakomeje kugenda soma ijambo ry'Imana Bibiliya, nakomeje kugenda nkuza ukwizera ndetse nkomera no mu buntu bw'Imana. Rero iyo nibutse uburyo Imana yashyizeho igikundiro cyayo, nsoma ijambo nsanga muri Zaburi ya 84 umurongo wa 11. Aho hantu ni heza cyane, haravuga ngo kuko Uwiteka Imana ari izuba n'ingabo inkingira, Uwiteka azatanga ubuntu n'icyubahiro, nazagira ikintu cyiza yima abagenda batunganye. Ni ukuvuga ngo Imana ni izuba n'ingabo ikingira abantu bayizera, ni ingabo idukingira, ngo Uwiteka azatanga ubuntu n'icyubahiro. Rero iki gihe nyimara kwakira Yesu Kristo, nakiriye buno buntu, nakira n'icyubahiro kivuye ku Mana. Kandi ikindi Imana yavuze ngo uyu muntu wamaze kwakira kuwushyira mu buzima bwe, ntacyo azabura, nazagira ikintu cyiza Imana imwima. Ntabwo Imana izagira ikintu cyiza imwima. Ikintu cyose cyiza Imana yateguye igitangira kugihereza abana bayo. Nk'uko twabonye ijambo ry'Imana ngo icyakora bamwemeye bose yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Ni ukuvuga rero ikintu cyose cyiza Imana iteguye nta handi hantu ihera ku bana bayo, ihera ku bantu bayo. Rero umuntu w'Imana ntago Imana izamwima ikintu cyiza, nta nubwo izamwima kandi icyubahiro. Kandi kubera iki? Kubera ko abantu bayo bagomba kugenda bagize gute? Batunganye. Rero maze kwakira Yesu Kristo, natangiye kugenda mu nzira zanjye ntunganye, nirinda ikibi n'igisa n'ikibi cyose. Rero ibi byose ntabwo ari imbaraga zanjye, ahubwo ni ubuntu bw'Imana bwonyine bwatumye ngera aho ndi. Ntabwo ari imbaraga nashyizemo, nta nubwo ari ubwenge nashyizemo, nta nubwo ari umuryango mvukamo wabikoze, kuko turebeye mu miryango ntabwo wari kubishobora, ahubwo ni ubuntu bw'Imana butumye ngera aho ndi, butumye mpaguruka nkashirika ubwoba, nkatangaza ubuhamya, nkatangaza imirimo y'Imana igenda ikorera abantu bayo mu gihe bakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwabo. Rero ibi byose ntabwo ari umuntu byishoboza. Niko Pawulo yavuze ngo shobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Iyo umaze kwakira Kristo mu buzima bwawe, Kristo atangira kugenda aguha imbaraga zo kunesha ibikurwanya, zo kunesha ibiguhiga. Kuko iyo wakiriye Yesu Kristo ntabwo bisobanuye ngo byose birarangiye, ugiye mu mudendezo, ugiye mu munyenga. Hoya, ntabwo ari kuba bimeze, ahubwo ikintu kiba kibayeho, uba wishyize mu bwishingizi kugira ngo Kristo bya bitero nibigutera, Kristo akurwanirire, Kristo akubere maso. Kuko yaravuze ngo nuca mu mazi nazagutembana,
n'uco muriro ntabwo uzashya, azaba ari kumwe natwe. Rero uvuga ngo ikintu dukora iyo twakira Yesu Kristo nuko tumuha ubuzima bwacu bwose, nta hantu na hamwe tumukinze, noneho agatangira kubuyobora, akabutwara mu nzira nziza. Rero ibyiza byo kwakira Kristo Yesu mu buzima bwa buri wese, iyo umuntu yemeye Kristo nk'umwami n'umukiza, hari ibintu akwiye kugenderaho. Iyo wakiriye Yesu Kristo hari ibintu ukwiye kugenderaho, hari ibyiza tubona iyo twakiriye Yesu Kristo. Rero kandi hari n'ibyo tuba dukwiriye kugira ngo tugendereho. Ikintu cya mbere uba ukwiriye kugira ngo ugendereho iyo wamaze kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe, nuko ikintu cya mbere ugomba kwakira, wakira ubugingo buhoraho. Hari ibintu wakira mu buzima bwawe. Iyo wakiriye Yesu Kristo uba wakiriye ubuzima buhoraho, uba wakiriye ubuzima bw'iteka. Nk'iyo usomye muri Yohana ibice 3 umurongo wa 16, nibwo ubibona neza cyane, ubona urukundo rw'Imana. Haravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Rero igihe cyose wakiriye Kristo mu buzima bwawe, uba wakiriye ubuzima bw'iteka, uba wakiriye ubuzima buhoraho. Nta kurimbuka kuba kuri mu buzima bwawe, nta kurimbuka kuba kuri imbere yawe. Ikindi kintu wakira cy'inyungu yo kwakira Yesu Kristo, wakira kuba umwana w'Imana. Iyo wakiriye Kristo mu buzima bwawe, wakira kuba umwana w'Imana. Mu Baroma ibice 8 umurongo wa 15 harabitwereka neza cyane. Haravuga ngo kuko mutahawe umwuka w'ubwoba ubasubiza mu bwoba, kuko mutahawe umwuka w'ububata ubasubiza mu bwoba, ahubwo mwahawe umwuka ubahindura abana b'Imana, udutakisha uti abadata. Rero ntabwo twahawe umwuka w'ububata udusubiza mu bwoba. Iyo wakiriye Yesu Kristo, wa mwuka w'ububata ugusubiza mu bwoba, ugusubiza mu bya kera, ukwereka ko ntacyo ushoboye, ukwereka ko ntacyo uzigezaho, ukwereka umuryango ukomokaho ko ntacyo wagezeho nawo, ukwereka ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Uwo mwuka ntago uba ukikubarizwaho, kuko iyo wamaze kwakira Yesu Kristo, uyu mwuka w'ububata bw'ubwoba uba wamaze gukurwaho, ahubwo wakira umwuka w'imbaraga, wakira umwuka ugukomeza. Ahubwo uyu mwuka rero ugukomeza niwo utuma twitwa abana b'Imana. Uyu mwuka w'ubwoba uragenda. Twahawe rero umwuka uba uduhindura abana b'Imana kandi udutakira abadata. Rero ikindi kintu wunguka cyangwa wakira iyo umaze kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe, wakira cyangwa uhabwa imbaraga zo gutsinda icyaha. Iyo wakiriye Kristo rero wakira imbaraga zo kugira iki? Zo gutsinda icyaha. Iyo urebye ijambo ry'Imana mu Baroma n'ubundi ibice bya 6:14, hatwereka uburyo umuntu wakiriye Kristo, umuntu utangiye kugenda mu buzima bushya, uburyo atangira gutsinda icyaha. Haravuga ngo ibyaha ntibikabategeke, kuko mudatwarwa n'amategeko, ahubwo mutwarwa n'ubuntu bw'Imana. Rero nago ibyaha biba bikidutegeka, kuko nago uba ugitwarwa n'amategeko, ahubwo ubutwarwa n'ubuntu bw'Imana. Iyo wamaze kwakira Yesu Kristo rero utangira gutwarwa n'ubuntu bw'Imana, nago uba ugitwarwa n'amategeko. Ikindi kandi wakira kurindwa n'uburinzi bw'Imana. Iyo wakiriye Yesu Kristo hari uburinzi bw'Imana butangira kukuzaho, Imana ikakurinda mu bikugerageza byose. Iyo usomye Zaburi n'ubundi ya 91 n'umurongo waho n'uwa 2, ubona ubwo burinzi bw'Imana. Uburinzi bw'Imana bukubaho. Aravuga ngo uba mu rwisho rw'isumba byose mu rwisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Ndabwira Uwiteka nti uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira, Imana yanjye niringira. Nukuvuga rero umuntu wese uba mu bwihisho bw'isumba byose, uwo nguwo ngo azaba mu gicucu cy'isumba byose, azaba mu burinzi bw'Imana.
uba mu gicu uba rwose mu bwihisho bw'Imana, Imana iramurinda. Iyo wakiriye Yesu Kristo rero mu buzima bwawe wakiriye ubwihisho, wihishe muri Kristo Yesu. Rero kuko wishe muri Kristo Yesu akurinda ibitero byose by'umwanzi byakwituragaho uko byishakiye. Kandi iyo wamaze kwakira Yesu Kristo, inyungu zirimo ni uguhabwa ibyiringiro by'ejo hazaza. Nk'uko natangiye mbabwira ko mu myaka 16 nabonaga ubuzima bwanjye nta cyerekezo, nabonaga umuryango wanjye nta cyerekezo, nihebye mbese mbona nta buzima buhari imbere yanjye. Ariko maze kwakira Yesu Kristo, ubuzima bwanjye arabusobanura, ubuzima bw'umuryango wanjye arabusobanura. Rero iyo wamaze kwakira Yesu Kristo, aguhereza ibyiringiro by'ejo hazaza. Ni ukuvuga iyo nsomye ijambo ry'Imana muri Yeremiya ibice 29 n'umurongo wa 11, niho havuga ngo erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, ni amahoro si ibibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Ni ko Uwiteka avuga. Ni ukuvuga rero iyo wamaze kwakira Yesu Kristo, we azi ibyo azakugirira mu hazaza hawe, azi uburyo azabana nawe, azi uburyo azagufasha, azi ibyo ukeneye, azi inzira unyuramo. Rero aguha ibyiringiro Kristo iyo wamwakiriye mu buzima bwawe bw'ahazaza, aguhereza inzira yo hazaza. Rero azi ibyo yibwira kutugirira si bibi, ahubwo ni ibyiza. Rero ngana ku musozo w'ubuhamya w'urugendo nanyuzemo kugira ngo mbegeze ahangaha ndi guhamya Kristo, mpamya imirimo y'Imana, mpamya gukora kw'Imana, mpamya ko Imana yacu iriho kandi ikora ikabigaragaza. Hari umwanzuro, reka tugire ku mwanzuro. Ni ukuvuga ubu buhamya bwanjye buragaragaza ko Yesu ahindura ubuzima. Nta kindi nari ngamije kugira ngo mbabwire, nari ngamije kugira ngo weho wumvaga wihebye, weho wumvaga watakaje ibyiringiro, weho wumvaga ubuzima bwakunaniye, weho wumvaga ubuzima nta gisobanuro bufite kuri weho, nagira ngo ubwire ngo iyo wakiriye Yesu Kristo, ubuzima abuhereza igisobanuro. Kristo abuhereza igisobanuro, abasha kuguha igisobanuro mu buzima bwawe, ahindura ubuzima bwawe. Iyo umuntu rero amwizeye, ubuzima bwe bwose burabuhinduka kandi bugahinduka neza. Iyo wizeye Kristo, ubuzima bwawe burahinduka, ubuzima bwawe bumera neza. Ntago wavuga ngo ibigeragezo bizasiba kuza, oya bizaza, ariko Kristo azakurwanirira, ubuzima bwawe bukomeze kugenda bumeze neza, akomeze kugenda guhisha, akomeze kugenda gutambutsa, akomeze kugenda yihesha icyubahiro muri weho. Rero ijambo ry'Imana mu byahishuwe ibice 3 n'umurongo wa 20 avuga ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi, nzinjira iwe dusangire. Rero ubu buhamya nta kindi kintu bugamije kugira ngo utekereze uko aho umeze, aho ugeze, utekereze uko wumva umeze mu buzima bwawe, waba utarakira Yesu Kristo. Cyane cyane ushobora kuba utaramwakira. Kristo ahagaze ku rugi, ari gukomanga, ahagaze, aragukeneye, akeneye ko ukingura umutima wawe, akinjiramo, akakuyobora, akakubera mu buzima, akayobora ubuzima bwawe, akabuha icyerekezo cyiza. Kristo iyo ari mu buzima bwawe, akubera umushoferi mwiza, akuyobora inzira nziza. Niko Dawidi yavuze ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena, andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anyobora inzira yo gukiranuka. Ni ukuvuga iyo wakiriye Kristo, nta kindi, akuyobora inzira yo gukiranuka kandi aguhereza amahoro yo mu mutima. Nshuti yanjye rero, ndaguhamagarira kugira ngo wakire Kristo mu buzima bwawe. Muri iyi minsi abantu batesheje iby'agaciro ijambo ry'Imana, batesheje agaciro abantu b'Imana. Bari kumva ko gukizwa bitakigezweho, bari kumva ko gukizwa bitakiri ibisirimu. Ariko ndashaka kugira ngo nkubwire yuko nta kintu kigize kibaho ku isi cy'igisirimu
nko gutunga Yesu mu buzima bwawe. Gutunga Yesu mu buzima bwawe ni ibisirimu kurenza kurara mu kabari, ni ibisirimu kurenza kurara muri buwate doniwe, ni ibisirimu kurenza kwitwara uko wishakiye. Gutunga Yesu mu buzima bwawe akuyobora mu cyerekezo cyiza, akuyobora ahazaza heza, aguha ubusobanuro, aguhuza n'abantu, aguha inshuti, aguha igikundiro, aguha ibyo ukennye byose kubera ko wamwakiriye. Rero nshuti yanjye, ndaguhamagarira kwakira Yesu Kristo mu buzima bwawe kugira ngo abuhindure, kugira ngo abuganzemo. Imana y'amahoro iduhane umugisha. Shalom, shalom, shalom.